Mujye kandi mwumva abanyarwanda baca umugani ngo gutera rwaserera. Uyu mugani bawuca iyo babonye abantu basahinda bateye imvururu, nibwo bavuga ngo bateye rwaserera. Ukaba warakomotse kuri Rwaserera wari utuye i Rusororo mu Rukaryi ahagana mu mwaka w'1700. Ubwo hari ku ngoma ya Cyilima Rujugiro, maze hatera inzara iyogoza Ubwanacyambwe, Urukaryi n'Ubuganza. Abantu bo muri utwo turere bicwa n'inzara karahava. Mu Rukaryi i Rusororo hagatura umugabo witwa Rwaserera. Akaba umukungu ukomeye cyane, wari ufite amasaka yuzuye ibigega. Abantu bo muri utwo turere bakajya bamucaho inshuro, ndetse n'abafite ibimasa n'amasuka akabatira. Inzara igumya guca ibintu muri utwo turere. Bukeye umugabo wari utuye i Buganza Rwashyiramuruzi witwa Rubanguka rwa Mpama arikora ajya gukeza Rwaserera. Ageze iwe ati nje kugukeza ngo usindire iki cyago cy'inzara. Rwaserera aramwemerera aramuhaka, amushyira mu bahinzi be. Bukeye Rwaserera ajya kureba uko abahinzi be bahinga. Agezeyo asanga Rubanguka yihagarariye. Amubonye aramutonganya, aranamutuka cyane, ati dore ngo iyo nyana y'imbwa y'umuganza w'umudeshyi irandeheshereza abahinzi. Nkabona iwanyu mwararimbuwe n'inzara n'ubwo bunebwe bwanyu. Rubanguka byumvise ararakara, isuka yijugunya hariya, aragenda n'inshuro yaciye atayijyanye, ataha iwabo ishyira mu ruzi. Agezeyo abitekereza abaturanyi be, ababwira uko Rwaserera ari umugome wasagutswe n'umurengwe bikabije. Amaze kugenda Rwaserera biramubabaza, ati nta wundi muganza nzongera guhingisha cyangwa ngo muhake. Kuva ubwo uje guhakwa kwa Rwaserera akabanza kumubaza aho aturuka. Yamubwira ko aturuka mu Buganza akamwirukana. Abanyabuganza babura aho bahahira. Haciye iminsi Rubanguka abigisha inama yo gutera Rwaserera ngo bamunyage ubwo bukungu akangisha. Baranga bati ntabwo twakwiteza umuntu ejo bitazatugwa nabi mu batware cyangwa ibwami. Abandi barembejwe n'inzara baremera bati reka tumutere ahubwo bazatwice aho kwicwa n'inzara. Nuko ngo bugorobe baboneza i Rusororo ijoro ryose. Umuseke wa mbere utambitse bavuza induru ndende bati umwami yatanze Rwaserera. Rubanda bakangukira hejuru. Abanyenzara bose babyumvise batanguranwa kwa Rwaserera. Mbese igihugu cyose kirashika. N'isahinda gitera Rwaserera. Baramusakiza basahura ibyo yari afite byose. Urugo baruha inkongi, ahari iwe haratitira hazize uwo mucanshuro Rubanguka uwishyira mu ruzi. Kuva ubwo rero babona abantu benshi bari ku musozi basahinda, bakavuga ngo bateye Rwaserera. Ubwo bakaba babigereranya n'abateye Rwaserera w'i Rusororo azize agasuzuguro n'umurengo. Kubana biruta byose.